Ariko Shari, Cedric uheruka kumubona? Ubuze Cedric uranyibutse. Uzi ibintu byabaye kuri Cedric? Ni ibiki? Cedric tujyane mu kabari tugiye kunywa inzoga, abashatse gukora système murokore. Kagira inkuru. Ceceka se wumva. Sakeneye gukora système murokore, ugiye kubona rero hanyuzeho agakobwa keza k'inzobe gateye neza. Na chérie wawe Ariane? Ariko ntufite ivunja mu mutwe. Kubera? Girlfriend wanjye umuzanye mu kiganiro gute? Sorry. Wowe ceceka wumve uko inkuru yose yarangiye. Sawa. Umuhungu aba arambwiye ati ni nka mushitura. Urumva wagira ngo ni akabatiri yari agiye gushitura se. Ariko Kanizi, ntiwikinisha. Oya, mbonyemo jihad. Nimutikinisha mu kanya nakubwiye. Sorry. Sawa, Cedric ubwo aragenda avugana n'umukobwa igiciro, umukobwa amuca 50,000. Y'amanyarwanda? Ariko uwo mukobwa yari Shadiba? Oya. Nawe ukomeza umbwire. Cedric baramubwira ngo akaround kamwe ni 50,000. Cedric abwira umukobwa ati tugende nta kibazo. Yishyura inda 50,000? Yego. Yaza nkamuhereza sister se, akamuhereza 10,000 ko yari no kumuraza? Niba akazana umukobwa ariko uzane ka nyirakaranda. Yaje kugenda ute? Bizi ko umukobwa ari ahantu ugeza ibyishimo bikamurenga, akamera nk'aho ari kurira kandi ari ibyishimo. Bizi. Cedric akuba umuntu, umukobwa atangira kwishima, kandi umukobwa we bamuha 50,000 ngo ashimishe nde? Cedric. Cedric yabonye ukuntu umukobwa ari kwishima muri anamubwira ngo nagire cyane. Cedric umujinya waramwishe, yamuteye imbwa y'urushyi. Bana data. Umva, ibintu byahise bihinduka. Cedric ahita ahereza iyo ndaya agasopa, arayibwira ati ndongera kumva ijambo rya Jesus. nguhereza nyina. Umukobwa nawe aramwumviye, aba aramubwira ati nta kibazo. Cedric akomeza gahunda ze. Yarangiriye aho? Umukobwa ntiyakongera kuzana akajambo ka? Wiki umukobwa kwihangana byarangiye, aba aravuze ati oh my God. Cedric umujinya waramwise, yamuteye umutwe, umukobwa arivuga. Indaya ko nzi ko zihagararaho, ubu ntabwo yashatse kurwana na Cedric? Ashaka kurwana? Wavuze ko umukobwa kwihangana byanze akahita agira. Abarwanya na Cedric. Wavuze ko umukobwa kwihangana byanze akahita asubiza bya 50,000, Cedric akahita avuga ati ntabwo mbashije. Cedric wa 2026 ko numva byabaye ibindi.